Niba utarakora subscribe, ukora ko subscribe kuri Gapiki Comedy, utazajya ucikwa na filime nk'izi ngizi. Uyu mugabo tugiye kwibandaho ni Gapiki, umumotari mushya mu muhanda mu mujyi wa Kigali. Uyu mugabo w'umumotari mushya mu mujyi wa Kigali yagonze undi mumotari, umumotari baraserera, biba ngombwa ko baparika ku muhanda kugira ngo umugabo amubaze impamvu amugonga. Yamutonganyaga amwumvisha uburyo ki agomba kugenda mu muhanda, atemere kugenda hagati mu muhanda. Noneho umugabo yafashe umwanzuro w'uko agiye guhamagara polisi akabasha kuba yamwishyura ibyangiritse kuri moto yiwe. Yagerageje kugira ngo avugane na Gapiki, amwumvisha uburyo ki moto yiwe itujuje ibyangombwa byo kugira ngo inagende mu muhanda, atazi n'amategeko y'umuhanda. Ubwo yavuganaga na polisi, polisi yamubwiye yuko agomba kubanza kumvikana na Gapiki, yamara kumara kumvikana nawe, yabona byanze kumvikana akaba yabahamagara bakaza bagakemura iki kibazo. Gapiki rero umumotari yamusabye ko yamuha amafaranga 10,000 kugira ngo ajye gukoresha moto yiwe yangije, maze Gapiki arayamwiba. Uyu mugabo yafashe umwanzuro w'uko ajyana kasike yiwe, yamara kujyana kasike yiwe Gapiki akaza gusubizwa kasike yiwe ari uko atanze amafaranga 10,000. Umumotari barasereye ahita afata umwanzuro wo kugenda. Gapiki yaje kuza kumwohereza amafaranga yiwe kugira ngo asubizwe kasike yiwe kuko atabasha gukora akazi atayifite. Kora subscribe kuri Gapiki Comedy. Ubwo uyu muhafandi yaragaze umuhanda, Gapiki yaraje abona Gapiki atwaye moto atujuje ibisabwa moto igomba kuba ifite. Yamuparitse ku ruhande amubaza ibyangombwa, Gapiki biba ngombwa yuko ibyangombwa atabibona. Polisi yamubwiye ati dore moto yawe ntabwo yujuje ibisabwa, ugomba kuzuza ibisabwa kugira ngo wemererwe gutwara moto muri uyu mujyi. Parika moto aho ngaho ugenda ubanza ujye gushaka ibyangombwa, numara gushaka ibyangombwa ugaruke ubundi utware moto yawe, ushake na PS zo kugira ngo ukore ino moto yuzuze ibisabwa. Ku rundi ruhande tubona Cabiranya ari mu muhanda yabuze ikinyabiziga cyamutwara kimujyana ku kazi, asa nkaho yakerewe ku kazi. Gapiki yahise afata umwanzuro wo kuza gufata ingorofani akaba ari yatwaramo abagenzi, kuko yari yabuze ikindi kintu yatwaramo abagenzi kandi agomba kubaho uwo munsi kubera moto bayifashe n'andi mafaranga afite yo kuzuza ibisabwa kugira ngo ajye gutwara moto. Gapiki yafashe umwanzuro ko agiye gutwara abantu mu ngorofani kugira ngo abone amafaranga yo kugira ngo ajye gukoresha moto. Yahise atwara Cabiranya mu ngorofani kugira ngo amugeze ku kazi. Cabiranya rero yabanje kubishidikanyaho ariko bigira aharemera kuko nta yandi mahitamo yari afite, yari yabuze ikindi kinyabiziga. Byaramunejeje cyane, amubera umwana mwiza, amugeza aho agomba kumugeza. Cabiranya rero amuha amafaranga, aranamushimira kuko atigeze amukerereza kandi amutwaye neza, atigeze agira ikibazo mu nzira. Yamubwiye ko agomba kujya kuzana moto kugira ngo ajye abasha gutwara abantu neza. Gapiki rero yagarutse kuri wa mupolisi aramwinginga, amwumvisha uburyo iki moto nayimuha atazongera guhisubiza mu muhanda atarabona ibyangombwa. Gapiki yakomeje kwigisha umufande kugira ngo arebe yuko yabasha kuba yamusubiza moto yiwe. Afande yaramubwiye ati ariko wa mugabo ushobora kubona undusha ubwenge, ushobora kubona uri muremure ukagira ngo undusha ubwenge, ntabwo undusha ubwenge, ngewe akazi kanjye nkora ndakazi neza, reba aya mapeti mfite ntabwo ari ay'ubusa, ngewe ndi umufande kandi nabiherewe uruhushya. Ariko rero nawe mumotari ugomba gufata moto yawe ariko ukayitwara mu muhanda wujuje ibisabwa, gayitware ugende wuzuze ibisabwa, numara kuzuza ibisabwa uzayisubize mu muhanda, ariko mu gihe utaruzuza ibisabwa ntuzongere kwisubiza mu muhanda. Kora subscribe kuri Gapiki Comedy uzajya ucikwa na filime nk'izi. Yeah.